Muraho neza. Noneho uyu munsi tugiye guteka umuteja urimo karoti. Turaza gukenera umuteja, nguyu. Turaza gukenera umuteja, dukenere puwavuro, dukenere karoti, dukenere igitunguru, dukenere inyanya, dukenere agasereri, dukenere amavuta y'ubuto. Noneho turaza gukenera tangawizi, dukenere tungurusumu, dukenere na poivre noire. Noneho ndaza gushyiramo Maggi y'imboga mu mwanya w'umunyu. Numbana mukeya nibwo ndi bwongeremo umunyu. Ngiye gucana, nindangiza ntangire nteke. Aha noneho ngiye gushyiramo amavuta. Hanyuma ntekiramo karoti. Shyiramo amavuta ahagije kuko umuteja ukenera amavuta ahagije. Nindangiza ndahita ndabanzamo karoti. Okay, nindangiza nzivange neza. Karoti rero kuko zitinda gushya, ndabanza mpfundikireho gatoya zibanze zishye, kuko zitinda gushya. Udapfundikiye ngo zibanze zihindukeho gato ntabwo byihuta. Noneho muri icyo gihe dutegereje ko karoti ziba ziri gushya, urabona ko mfite iyi puwavuro ni igice, umuteja ni mukeya kuko ntabwo ari abantu benshi ngaburira, igitunguru nagikase ari cyose, inyanya nakoresheje inyanya nini ebyiri, seleri nayo nakase gakeya. Noneho rero ubwo ngubwo tugiye kwinjira mu gikorwa neza. Noneho turaza gukenera n'umunyu, igihe uyu nguyu uraba ubaye mukeya ndaza kongeramo umunyu. Aha ubu rero tugiye kugira turajya tugenda tureba karoti uko zimeze, noneho tugenda twongera n'ibindi. Nyuma ya karoti nongeramo umuteja, tureba aho zigeze. Nashyizemo umuriro uhagije kugira ngo mbashe kugisha karoti zanjye. Urabona ko zitangiye guhinduka. Ntabwo ngiye rero karoti ari ngombwa ko zishya ngo zikongoke, ndabanza nkazireka nyine ko zijyana n'imboga. Noneho ngiye guhita mfata umuteja wanjye mushyiremo. Nindangiza gushyiramo uyu muteja, ndahita mvanga neza kugira ngo tuze kwivanga nyine n'amavuta neza. Aha uko tuyigira kushya, kuvanga. Ngiye kongera mpfundikire ndindiriye gatoya. Ya noneho rero niba utarakora subscribe, nk'abantu mwe utegereje iki? So ibyiza biri imbere, kuko hano nteka ibintu byose ubasha kubona mu isoko, ibintu byose ubasha kubona ahantu hose, haba umuntu ufite amafaranga, haba ufite makeya, buri wese ashobora kubigeraho. Ubu ngubu rero mu kanya ndahita nshyiramo igitunguru na puwavuro na seleri, noneho nze kubireka nabyo bishye gato, nshyiremo inyanya. Nyuma yo gushyiramo inyanya ubwo ndi buze gushyiramo ibi birungo byanjye, kimwe n'uko ndi bushyiremo ikintu bita sositomate. Ya sositomate nayo ndayifite hano. Ubwo ngubwo rero niko tugenda duteka ibiryo biryoshye kandi byoroshye. Noneho rero ibi ni ibintu byihuta cyane, ni ibintu biteka iminota mikeya, ntabwo bitinda cyane, gusa biba biryoshye cyane. Turakomeza. Urabona ko umuteja uri guhindura ibara. Uko uhindura ibara ugenda uhindura ibara. Noneho Ubwo n'ubundi barangiye gushyiramo igitunguru. Igitunguru nshyiremo na puwavuro. Puwavuro, nshyiramo seleri. Nindangiza ndahita vanga. Kanigize kamera imbere kugira ngo mubashe kureba neza. Ya, kaza mvange neza. Nindangiza ndaba mpfundikiye bibanze bifate amavuta. Noneho inyanya zanjye ngiye kuzimikisa. Mu gihe cyo kuzimikisa noneho ngiye kuba ntegereje ibi ngibi kuzimikise, nibara kuzimikisa turaje tubonane mu kanya. Nyuma yo kumikisa inyanya zanjye ngizi ukuntu zabaye, ngiye kuzishyiramo. Nimara kuzishyiramo noneho ndahita nza nshyiremo bya birungo byanjye nabyo bisigaye. Ndaza nuguze n'amazi. Nayo nongeremo. Nindangiza kongeramo ano mazi, ndaza nshyiremo ya sauce tomate. Ndaza mfate sauce tomate yanjye nshyiremo. Nindangiza gushyiramo sauce tomate, ndaza mpite mfata n'ibindi birungo. Nabaciyemo akajejembe, agatangawizi, ndaza nyifungure, ndangiza nshyiremo gake. Ndaza nshyiremo gakeya. Kano karahagije. Ndangiza nshyiremo poivre noire gakeya, nshyiremo iyi ngiyi ni tungurusumu, nshyiremo naho gake. Nindangiza ndaza noneho mfate iyi ngiyi ni magi y'imboga, ndaza nshyiremo naho tubiri. Nongeye gushyiramo kamwe, nikaba gakeya ndaza kongeramo umunyu. Ngaka ko ndakamanyuriramo gutya kugira ngo kabashe kujya hose vuba. Ndangiza ngiye gupfundikira ibirungo byanjye biraza kujya hose. Ndaza kuza kunyuzamo nyuma ndi kumva ko harimo umunyu, mpita nongeramo undi munyu. Noneho ndahita mbereka aho biraba bigeze. Ngayo nguko. Noneho nindangiza ndaza kubereka binahiye, sorry, ukuntu biraba byabaye. Mu minota mike rero mike ishoboka ngiye kunyuzamo kugira ngo mbashe kuvanga neza umuteja wanjye n'ibirungo bihure. Noneho urabona ko biri kugenda bisa neza, urebye ubibona. Ngiye gupfundikira noneho ntegereze yuko bishya, ariko ndabaza noneho harimo umunyu mukeya, ngiye kongeramo umunyu mukeya nanone. Birahagije. Noneho ngiye gupfundikira, ndaza kubereka bihiye, duhita tunabireba ukuntu biraha bisa neza. Murakoze cyane. Noneho ngiye kuzarura mbereke ukuntu zimeze zihiye. Imiteja rwose na karoti, ibiryo biryoshye. Ngiye kubyarura mwereke ukuntu biba bimeze. Yeah. I hope that you are safe and that I will see you soon. Urabona yuko biryoshye cyane. Nahawe nawe ngo uteke ubisangize umuryango wawe. Urabona ko ni imboga ziryoshye, ushobora kurisha umuceri, y'ibirayi, ikindi icyo ari cyo cyose. Ngaho rero ziteke nawe uzisangize abawe. Nuko rero murakoze. Nimba utarakora subscribe, oh, utegereje iki? Kora subscribe, ubisangize inshuti zawe, nurangiza ukande like, ndetse ukande no ku kantu kameze nk'akabell kari ku ruhande, nurangiza ujye ubona videwo buri gihe uko nshyizeho videwo nshyashya. Murakoze cyane, wakoze kureba videwo yanjye. Ndabakunda cyane, bye. Safe and that I will